twiyumvire amakuru y'ibyamamare. Itsinda rya Urban Boys ni rimwe mu matsinda yakanyujijeho mu muziki nyarwanda. Ese wakwibaza uti iri tsinda ryagiye abantu batabishaka, iri tsinda nk'igatiki? Rero njyewe ndi mwenyewe Ejide mugiye kubana hano, reka nkubwire ko bageze ku byamamare news, amakuru y'ibyamamare akugezwaho umunsi ku wundi mu gitondo saa 2 zuzuye, video yakugezeho ndetse na saa 10 z'umugoroba video ikaba yakugezeho. Mbwira ko rero uyu munsi itsinda rya Urban Boys yatangiye muri 2007, ritangiriye i Butare, aribyo nkuzaniye ngo tuganireho ndetse nakubwire ibyaranze iri tsinda kuva ritangiye igatangirira i Butare kugeza abasore bakoreraga muri iri tsinda batandukanye. Iri tsinda rero rya Urban Boys naryo umuntu avuze ko riri mu matsinda ya mbere ntabwo yaba abeshye. Iri tsinda rero nk'uko twabivuze yatangiriye i Butare ndetse bitangizwa n'abantu 5, ariko hanyuma abasore 2 baza kuvamo, hasigamo abasore 3 bamenyekanye muri Urban Boys. Abasore nakubwira ko harimo Safi Madiba, hakamo Humble Jizzo ndetse na Nizo. Iri tsinda rya Urban Boys rero hari indirimbo yamenyekanyemo, harimo nk'iyitwa Sindi Ndyarya, indirimbo yiswe Icyaro ndetse izi ndirimbo ziri mu zatumye izina ryayo ryigwizaho igikundiro. Iri tsinda rero ryagize igikundiro mu muziki nyarwanda, yamenyekanye nka rimwe mu matsinda yagiye yijaja mu gukorana n'abahanzi bakomeye, nk'abakoranye n'abahanzi bo muri Nigeria, cyane ko banakoranye n'uwitwa Timaya ndetse n'uwitwa Iyanya. Ariko iri tsinda ntabwo byagenze neza, aho muri 2017 Safi Madiba yaje kuva muri iri tsinda ajya kuba umuhanzi ku giti cye, asiga bagenzi be ari bo Humble Jizzo kimwe na Nizo, nabo banyuzagamo bagakora indirimbo rimwe na rimwe. Ibyo rero ni bimwe mu byaranze iri tsinda rya Urban Boys mu gihe ryavukaga kuva ritangiye kugeza abasore batangiye gucikamo ibice. Ngaho nguko rero Safi Madiba kugeza n'ubu baracyatwaje, aracyakora umuziki nyarwanda. Ese waba ushaka kumenya ibigwi bye, ese waba ushaka kumenya amateka ye, Humble Jizzo se wamenya ngo ari hehe, ese Nizo ngubu ari gukora iki? Ibyo byose ubyifuje watwandikira muri comment, hanyuma ukatubaza icyo wifuza kumenya. Njye ndahari ku bwawe. Ciao ciao.